uretse gato buriya Judy secretary Judy ntabwo kubyumva. What do you want? Ako ni ndabyumva. Babe, ni kitari kumva? Murajyanye. Ugiye muri cyane. Yes, tujyanye safari. Ni secretary wanjye tujyanye safari. Hari ibintu agomba kumfasha. Oh, ikintu uzakina cyose tuzavugana kuri telefone cyangwa tuvugane nagarutse. Sindiyo? Okay, bye. Tuzavugana ngarutse. Be safe. Uyu mugabo ko mubaye ari umuntu mwiza ibintu kuko atangiye kunsebya sekreteri. We mana wenda gusaba ubufasha n'ukuri kw'Imana ibintu ntabwo nabishobora njyenyine. Ndagusaba ko ndwanirira data, ndagusaba gutabara umugabo wanjye. Ndakwingiza kubane nawe mu izina rya Yesu. Ndakwingiza ko ibintu byose birimo biramutega mu izina rya Yesu. Ndakwingize mana ndakwingize ngo umuyobore mu izina rya Yesu. Mana na wundi nakiringira usibye wowe. Ndakwingize ngo ubane nawe. Ndakwingize ngo umuvane muri bino bintu mana. Ndakwingize ngarurira umugabo wanjye. Ndakwingize data. Ndabizi ko wowe wenyine nahamagara ukanyuma. Ni wowe nshuti yanjye mana. Ndakwingize. Allô? Scovi. Allô? Shana komeze neza. Wewe kuri amasheri. Rodrigue sinzi ibintu birimo biramubaho. Byageze bite se mbwira? Mbona tamutwe. Sigaye yitwara ukuntu nazi. Ngunzi uko sinzi uburyo nabigusobanurira. Natanye umutwe wajya ngo nubwo ari wenzi wajya ngo baminduriye wajya ngo uyu ntabwo ari Rodrigue nzi wajya ngo wana we nyine bantu tuze nyine umbwire tuziga urazi ko tugiye inama jye nawe kandi tugafata umwanzuro nk'abantu b'abagabo bimeze bite. harimo aranshinyuma harimo aranshinyuma uramubonye se? Umva nkubwire umva ahantu bahagarare ndaje dukora umuti ndaje nk'akantu rya tumukorera wumvise? Ndi mu rugo. Uri mu rugo? Mu reka fata akamoto y'ibintu kizamugezeho sibyo? Ndaje reka kurira ndaje nkwereke ibintu tumukorera sibyo? Sibyo masheri? Sawa. Ndaje.
Sheri nanjye nuko kandi urabizi iyo bitagenze neza nabikubwira. Yes noneho byari neza. Okay nimba ari sawa. So baby ntabwo ujya mu ishuri ku ishuri munsi ndagenda mu kanya kugira ngo umwibutse utagitaza kuvuga nk'uko bushaka cyane bahita ba mu weekend umva nkubwira naza nkakwamira hano icyabaye nka kirengera yego amahirwe nayakoraho ubwo ushaka ko ba mu weekend shana nagura umwana mwiza pe nta rukundo ufite icyo mvuga kuzuka kwamo nyine amahirwe siko watuma mbikora kugira ngo uzukwamira ngenda no baby byari brag urabizi ko bazanyirukana ugasanga iwacu barambaje ubagomeye he ugasanga nayo baje kugushaka utumva utabona kandi nyine ntabwo nabyishimira nyine kumva ko nagutesheje rimwe cyambere ni ishuri so baby nyine gutekereza ese wenda ni nk'icyo gutekereza kuri uru rukundo rwacu wenda hanyuma yuko usoje kwiga. Erega reka nkubwire ibintu byose umuntu abibara bibonye baby ndacyari umunyeshuri reka tureke kwihutisha ibintu dutangiye gutekereza ibizabe ejo tutaranahagera. Nubwo uri umunyeshuri njye ntabwo ndi umunyeshuri right narasoje nyine ni ku giti cyawe reka nanjye mbanze soze tuzabitekereze nasoje ariko tugomba kugira plan nibura ariko mana nese ariko iki nakubwiye ngo reka dusoze kwiga none nimara gusoza kwiga tuzabiganiraho. gusa icyambere ndagukunda urabizi cyo cy'ingenzi. Okay kandi nakwizera icyambere ujye unyizera nanjye nkuko mwizera ariko tutarasoza still mba ngira ngo nyine tugire plan tubibona ngo nusoza usigaje imyaka 2 tuvuge ngo niba usigaje imyaka 2 okay turakomeza dukundane gutya ariko nyuma y'iyo myaka 2 numara gusoza kwiga tuzaba mu buhe buzima dukora ubukwe kuko ko nyine no kwibwira ababyeyi ko turi gukunda umva wewe umurani ndangiza kwiga nzakubera madamu tuzabyara abana wewe wumve umutima utekanye. Okay ese baby can you promise me kutazanyamukira? Wapi niyo nanabirota reka nkubwire baby nahita mbyuka ngasenga ngavuga ati ibyo bintu mana ubitembereze uwo singe walahi. Yes okay cyambere cyo nizera ngewe ikintu cyambere buriya cyangwa se fondasiyo y'urukundo n'ikizere. Icyizere nicyo cyambere rero gerageza twizerane hagati yacu. Baby ndakwizera urabizi nanjye ndakwizera ndetse ko bivuga useka reka tubaseri turizerana yego turizerana nawe ibyo by'ingenzi ubwo nise kurambwira ko ntari seri nuko twishimye guseka ni ingenzi ku bantu bakundana bigaragaza ibyishimo ariko unyizere nanjye mwizere ibyo bintu bizatuma dutera imbere. ntabwo wakwizera ukuntu iyo mbona wishimye mbana umugemeza mbona umeze nk'uri mu ijuru rito. Okay nzajya mura nishimye kugira ngo nawe ubone ko wishimye. Yes okay aya cyo nakubwira cyo love you too kandi cyane. Ikindi se none tugiye kubyuka tugiye bwanga ubwo ndakererwa ku ishuri tugiye kubyuka ngo rikende ku ishuri ariko uziko ndi busimbuke ikigo no kugeza ku ishuri nimara kugeza ku ishuri nimugoroba ndaza gutwara mbere yo kujya mu rugo tubanze tunyura ahantu dufate sapa then tuganira ikintu ushaka kubwira. Nta kibazo kabisa so tubyuke. Okay tubyuke cyambere ko uramfasha gusimbuka urabizi ahantu amasaha ageze nakarusa amasaha menshi. Okay let's go.
ndaje. Man, are you crazy? Jesus. Danny, are you okay? Okay, I'm not. Of course you are not. Jesus. Man, uskona unajia gusarasa? Uri kwibona? Ibaze kuba uhagaze ahangaha uri guteka umutwe ukagushirira. Man, kuki muri kubyoroshya ariko? Oh, ati ni wowe? Ni meza ka? Hey. Akuruse. Meza. Mva waje ari yaje. Sorry narizi ko ari umushuti wanjye waje. Meze neza? Meze neza ntakibazo. Okay. Ndagutunguye no kurunyanganira. Oya ntakibazo. Bazi ko mbonye ukanikanga. Yandikanze ariko ntago ari cyane. Nari mfitanye gahunda na Rodrigue. Ari bumwe amafaranga. Gitondo mbyuka muhamagara yanga kumfata. Musaza wanjye niba yabaye iki sinzi ikibazo afite rwose. Yagiye ntago ari hano. Nese mfata umwanzuro wo kuza kumureba. Nose yakubwiye ko yagiye. Yagiye azagaruka nyuma y'icyumweru gutyo. Nose hari ikintu cyabaye. Oya. Aya nta kibazo nibijyanye n'akazi. Ko ndiba warizize ku maso yawe. Mbona usa nkaho nasi ukuntu umeze. Wapi narindi hariya akamukanye mu maso uri munayerekane n'ibyiringiro. Ahubwo uje mu maso yabyibuze undi yari yabyibuze. Aha, bani shimwe. Ubwo nari ko ari ikintu kibi cyabaye. Oya. Sha byose ni amahoro. Famille yanjye sari amakemura. Shaman, nubwo washirire ndaburya tunita ku bibazo ufite. Man. Umujyunku naruryoshye no kumahushije. Hejuru y'ibintu buri kwitera. Fata mangi. Iyo nari ibibazo byose birakemuka. Nukuri. Hanyuma se bite kuje hano izi saha narinze kuri mu kazi? None bazi ko navuye mu kazi nkajya mu bwo guhindura kugira nze ngurebe. Man bro, ibihurimo bisaba kuba hafi to. Ntago ari ngombwa kugira ngo nyinde ncari wanjye manike amaguru. Akwala. Iyo uvuze ngo uzundebe ushatse gusobanura iki? Dani inshuti yanjye man. I know. Kuva cyaro su inshuti yanjye turaziranye ku kimwe cyose. Tabizi byo kuti. Nta kintu cyo dushanya. So. Ikintu tugomba kwibagirwa. Ngende umuntu ureba kure. Namaje kubona ikibazo ufite rero. Ewe nawe narubwerutse kuza kudusura. Ahubwo muzanira gutuma nza kubasura nkaba hano. Nuko ye ugende terure valise ziba hano. Urebe ko ni rugurita. Wanze no kunsubiza nkagutungura nkaza mu rugo ngutunguye. We nujye namvugisha. Mukuri hano bari akazi kemushi. Gusa nyine n'iki kibazo. Ni ukwisubiraho utazisubiraho. Nese ubwo. Tazi nagusure mbasure. Ubwo ikibazo mfite. Musaza wanjye turavugana gute nkawe nyine kandi ngomba kuba ubizi ko navugana nawe gahunda twari dufitanye gusa ubwo urumva atari wantengushye. Wagira ngo yarusabije amafaranga. Nacyo naza kukohereza make. Ndaza kukohereza make. Igura cyo yafite ndakohereza. Ngiye no mu rugo nzarabasigaze kuba hano. Tangira ubwo aka kanya mu gihe musaza wa dahari z'umariro. Sawa nta kibazo amashuri se biragenda. Ndiba ari ibisazi binagoye mana yanjye gutsinda bigoye ko mama wenda kunyica. Yani stress ngo kwiga byarakunaniye ngo birirwa ugenda. Gusa icyiza
iyo uvuye mu ishuri nyine urabona ibyo wakubwiraga ko ari dutangira no gukunda ishuri enjoyinga ako gahe gatonya gasigaye buri gihe mba nkubeshya umunsi wese uyaterura buri gihe mubeshya ko naje hano ahubwo nibeshya uba wagiye hehe uvuga ngo uba wagiye hehe nyine uba wagiye hehe simba nagiye gusura ufite bantu abahe bashuku boyfriend wawe ndi impumyi nta kintu nabonye ndi impumyi ni ubwa mbere mbonye umeze gutya ntabwo wigeze umera gutya kuvigera kumenyera ariko mani wahindutse mani uri kwitwara ukuntu nazi uri ufite umujinya ufite amahane uri gushiririza ibintu ushobora kuba utakinaryama uri kwiyahuza inzoga barundebera ibintu twabikoraga gutya nyiraho twajyaga gusangira ahantu tukanywa utuntu tworoheje tukitahira buri munsi ndi gusanga wasinze mani buri kuhita ubona ko ufite depression muri wowe ngewe nibyo biri kuma amahoro nibura gusa njyewe wumve ko meze neza ibibazo ndi guhura nabyo ni nk'ibyo nawe wahura nabyo na mugenzi wacu yahura nabyo drama z'urukundo zihoraho yes zihoraho ariko uburyo uzitwaramo noneho ni gute hari amagambo ntagishaka kumbwira ntabwo nshaka gufatirana na situation ndimo ngo wumve ko ugomba kumfata hari mani nkwemera nk'inshuti yanjye pe ariko niba uri inshuti yanjye wishaka kunyereka ko nasaze kubera situation ndimo bro ntabwo nshobora kwemera ko umuntu akina n'amarangamutima yanjye kuri iyi nshuro nabikoze kenshi gahagije nabikoze kuri Alia yarankinishije igihe kinini yakinnye n'igihe cyanjye yakinnye bro igihe kimwe uzabona ko ibintu ndikubwira ari ukuri ntabwo wakwizera ibyo nigomwe ntabwo wakwizera poroje zanjye zasenyutse kubera gushaka kubaka urukundo rwanjye na Alia so niba yarankinishije rero nta wundi muntu ushobora gutuma akora ikosa nk'ibyo natumye akora we trust me for that bro katujya kwa muganga mbahora kumujyana kwa muganga urarembye mani urarembye urarwaye ku rwego hejuru Dani urarembye mbaro nyumve kurembye kuremesenyera mbari ishati yo kwa muganga mbabarira kandi reka tuvuge gutya hano twicaye ni mu nzu yanjye sibyo ngiye kujya mu cyumba ndakwinginze sohoka utakiri hano uranyirukanye se yes uranyirukanye yes kubera ko niba njye nawe tutarimo kumvikana ntabwo turi kumvikana nyine niba unyubaha niba wubaha igihe twamaranye turi inshuti basi kubera ko ndakeka ubu ngubu tutakiri inshuti please ningaruka simusange hano Shabru naribi bivuze ndabyumvise ko inshuti yanjye mani please ningaruka simusange hano